yasashimwe bene data mena bari mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu hanyuma abazakurikirira ijambo ry'Imana kuri kwizera Yesu TV kuri YouTube nanga ndabasuhuje mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu kandi Imana ibahe imigisha mena tugiye kugana ku ijambo rikomeye cyane tugiye kugira ibihe byiza cyane uyu mwanya tugiye kuvuga ku magambo akomeye kandi Imana ishatse ko wumva uyu munsi uyu mwanya tugiye kuvuga ku ijambo kwizera Yesu mena kwizera Yesu nubwo ubundi hakumva n'ibintu bivugwa kenshi bigiye kuba bishyashya nonaha Imana impaye ishishurirwa rikomeye kuri iri jambo reka mbanze ngarindire igice kimwe cy'indirimbo mu gushimisha Imana ya 69 nkuko Mose yamanitse inzoka ku giti abarembejwe bakayireba bagakira uburibwe bakaba bazima kubw'imbabazi z'Uwiteka umuhanga cyane mu majwi ariko amagambo arimo niyo y'ingenzi nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti abarembejwe bakayireba bagakira iki bagakira uburibwe bakaba bazima kubwo imbabazi z'Uwiteka niko na Yesu yatumanikiwe ku musaraba kera ngo tumurebe tumwiringire ijambo kwizera ni ijambo Imana impaye numvise rifite imbaraga kuruta uko nabitekerezaga hari na mbere rwose hari ikiyongereye mu ihishurirwa ngize uyu munsi nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti nawe mwumve ayo magambo kumanika inzoka ku giti noneho abantu bareba ku bareba iyo nzoka imanitse ku giti ngo bagakira uburibwe bakaba bazima aya magambo aranditse mu ijambo ry'Imana ariko siwongeye kwigisha uyu munsi ndashaka gusa kubabwira ko kwizera Yesu umuntu abona Pawulo yavuze ko ngo abisi babona kwizera cyangwa se ibyo turimo byo kwizera no gukizwa babona ngo ari nko umupfapfa ariko harimo ibanga rikomeye kwizera umuntu abonye wizera yabona uri nk'igicucu yabona nk'umuntu udafite ubwenge ariko harimo ubwenge burenze ubwenge nawe utekereza kureba inzoka imanitse ku giti kureba inzoka imanitse ku giti ubishyize mu bwenge wavuga uti need you see nta kintu cy'ubwenge kirimo ubona nyine kwizera ntabwo ukorana n'ubwenge iyo uzanye ubwenge mu kwizera ntabwo ukizeye kwizera bisaba ngo ube nk'injiji ariko ntabwo uri injiji abantu bagufata nk'igicucu ariko nturi igicucu abantu bagufata nk'umuntu utazi ibyurimo ariko uzi ibyo urimo kuko abatumbiriye iyo nzoka imanitse ku giti ntacyo babaye ariko niba hari umuntu wibeshye agasuzugura ibyo bintu akabati ibintu Mose atubwiye byo kureba inzoka imanitse ku giti ni ubucucu n'ubujuju ntarebeye yarapfuye uro kwizera bisa nk'aho ari ibintu by'ubuswa ariko si ubuswa mureke twizere umwami Yesu uyu munsi rero nahawe ijambo rikomeye cyane Imana ifashe kandi ndumva iri bumfashe kuko nabisengeye Imana ifashe twumve
tugire meaning tugire uburyo bushyashya tugire uburyo bukomeye bwo gusobanukirwa ijambo kwizera Yesu kuko niho hari ibyo dukora byose bishingiye kuri ijambo ngiye kwigisha uyu munsi abari mu nsengero abaza gusenga mu nsengero mwese abasoma ijambo ry'Imana abantu bigisha ijambo ry'Imana abanyamasengesho abanyabyumba abanyempano aba bantu bose bahatswe n'ijambo ngiye kuvuga uyu munsi ryo kwizera Yesu kuko iryo jambo ritariho twabibamo byose nta kibi yabimaze reka nsabe umukozi w'Imana atambuke aze adusomera ahantu hagiye kudufasha gusobanura kuri iryo jambo mena ijambo ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ni cya gatatu turahera ku murongo wa 14 tugeze ku murongo wa 17 reka tuwasome mu izina rya Yesu kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu niko umwana w'umuntu akwiye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo uhoraho kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe twakirije amen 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 nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho amen aya magambo ni amagambo ari mu butunzi bwinshi cyane ndagira ngo mbere yo kwinjira mu ijambo neza ryo kwizera Yesu tubanze turebe ninde uri gusabwa kwizera umwami Yesu ninde uri gusabwa kwizera umwami Yesu uri gusabwa kwizera umwami Yesu ni umuntu uwo muntu kandi ni umuntu ufite umutima cyangwa se ufite n'ubwenge bumubashisha kumenya icyo akeneye ko akeneye kwizera umwami Yesu kugira ngo akizwe nategereje ku bantu nka babiri nshaka kuvugaho abo bantu ko ari babiri umwe ndashaka kuvuga abantu mu buryo negative kugira ngo twebwe dukore ikigereranyo cy'abo bantu umuntu abiri atekerejeho ni umuntu witwa Kayini undi atekerejeho ni umuntu witwa Esawu abo bantu ntabwo banejeje Imana amakuru ya Kayini nyine muzi ko ari umwe mu bana ba Adamu na Eva kumenya ibyo ngibyo byose twabimenye bitewe n'uko Mose yabyanditse ndabibaza ko ibitabo bitanu bya mbere bya Bibiliya ari Mose wabyanditse kandi yabyandikiye mu butayu muri icyo gihe cyo yari mu butayu mu byo yakoraga byose yagendaga anandika biriya bitabo niho urebye byandikiwe ari mu butayu muzi ko imyaka yindi 40 ya mbere yamaze ibwami kwa Farawo indi 40 ayimara kwa sebukwe yarahunze indi 40 yamaze mu butayu muri iyo 40 ya nyuma niho yanditse biriya bitabo itangiriro kuva abarewi kubara gutegeka kwa kabiri ni bitanu pantateke ni bitabo bitanu bya Mose hano yo kujyaga byandike Mose ntabwo yabayeho mu gihe cya Adamu ndashaka kubabwira ukuntu byagenze kuko Mose nawe nk'umuntu wabashije kwiga cyane yaracukumbuye amenya amakuru y'ubwoko bwe mu kwiga ubwo kwa Farawo bigaga bo bapfaga kwiga gusa ko yigaga ari gukurikirana ibyo bintu by'ubwoko bwe yabeterese cyane akurikirana aza kumenya uko ibintu byatangiye
Bro nkuko mubizi muri Edeni Imana yajyagiza ikaganiriza Adamu. Adamu nyine atabaga mu cyaha. Noneho Imana ikaganiriza Adamu, Adamu nawe urumva niho yamenyeye amakuru y'ukuntu ibintu byaremwe kuko Adamu uzi ko yaremwe ku munsi wa urebye wa nyuma. Ibyaremwe mbere ntabwo ari kubimenya. Imana yamubwira ukuntu byagiye bigenda ku munsi wa mbere hari mu iki, ku munsi wa kabiri hari mu iki, ku munsi wa gatatu hari mu iki. Ayo makuru yose Adamu yari yafite ayabwiwe n'Imana kuko Imana yazaga ikamuganiriza. Yazaga kumuganiriza. Mbere y'uko agwa mu cyaha nyine byari bimeze neza, hari ubusabane butangaje hagati y'Imana na Adamu kuko yazaga ikamuganiriza, nkuganiriza inshuti, ikamubwira utuntu twose. Ubwo rero Adamu Adamu yamaze imyaka muri za 600 na ariko Adamu nyine muzo ko yabyaye Kayini na Abeli, Kayini yica Abeli ariko kuri Imana ishumbusha Adamu havuga Seti abamukomotseho byagiye bikomeza bigera kuri Metusera. Ubwo ndashaka kuvuga Metusera yamaze imyaka 969 abona gupfa. Ariko hari imyaka ye mu myaka ye ya nyuma, hari imyaka ye ya nyuma yabashije kumenya amakuru ya Adamu. Mbese mu yandi magambo amakuru ya Adamu yamenyekanye no mu gihe cya Metusera. Hanyuma Metusera nyine ubwo ndi kwihuta haza kugira nyine ku gihe cya Nowa. Nowa haza kuba umwuzure, ariko umwuzure ubaye nyuma y'umwuzure hari Shemu nyine umukomokaho. Amakuru mbese yo muri Edeni ubwo Shemu nawe yakabusa amakuru nyine ya Nowa nawe yakabusa Metusera. Mbese urumva byagiye bikurikirana ku buryo amakuru yo muri Edeni n'uko byagenze Mose yarabifite. Ubwo rero umwuzure reka nkuvugeho gato cyane, mu by'ukuri uriya mwuzure ntabwo hariho abantu benshi icyo gihe. Kuva kuri Adamu kugeza kuri Nowa ni generasiyo z'abantu ni bake cyane. Ariko uriya mwuzure abakomoka kuri Kayini bose nta warokotse. Mu yandi magambo mbese umwuzure harimo no guhanagura urubyaro rwa Kayini, kuko Kayini yakoshereje Imana nyine yishe Abeli, hanyuma Imana ntibyayishimishije. Ubwo abakomotse kuri Kayini nabo umwuzure warabatwaye bashiraho gutyo urebye. Hanyuma ndashaka kubabwira kuko Kayini atanejeje Imana. Umutima rero nk'uwa Kayini ni umwe mu mitima Imana idashima idakunda. Ubwo nyuma nyine byagiye bikurikirana kuva kuri Nowa bigeza kuri Aburahamu abyara Isaka abyara Yakobo. Ariko kuri Yakobo nyine yavukanye na Esawu. Ariko mbere y'uko banavuka Imana yari yamaze gutangaza ko ikunze umutima wa Yakobo ariko ko yanga umutima wa Esawu. Ibyo ngibyo binaba mbere y'uko abo bana banavuka. Byerekana ko umutima wa Kayini na umutima wa Esawu ni umwe mu mitima Imana itishimira. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo ajyanye no kwizera. Kwizera ni ijambo ryerekana yuko umuntu ageze Imana igeze uruhare mu gukiza umuntu, ariko umuntu nawe uko ateye hari uruhare agize kugira ngo atoranywe n'Imana. Hari amagambo abantu badakunda kwigishaho cyane kuko hakurura impaka nyinshi, amagambo bita predestination cyangwa se ukuntu Imana itoranya abantu kuko bizana impaka nyinshi. Ariko ndashaka gukomozaho uyu mwanya mu bari wabana aho dusoma ngo abo yamenye kera yagize gute
yarabatoranije aba yatoranije yarabatsindishirije aba yatsindishirije yabahaye ubwiza mu byukuri aya magambo kuyumva iyo ugiye mu mwuka ubasha kuyumva Imana nta muntu n'umwe ibangamira kugira ngo akizwe ahubwo Imana ikurikirana imitima yacu ikareba imitima itari hobere imitima idafite ihangana muri yo idafite ihangana ni kumana imitima Imana inezerwa no kwiyegereza burya Imana ntabwo ikoresha ingufu akenshi Imana ishaka ko umuntu utoranywa nawe aba umuntu flexible aba umuntu witeguye ubereye no gutoranywa ufite umutima uri gukurura Imana umutima worohereza Imana umutima Imana yumva iri gukururwa nawo umutima uwo mutima kandi ni uw'umuntu burya abantu dufite uruhare rukomeye mu gukizwa kwacu ushobora kubwira Imana uti singushaka ubu ngubu birashoboka kuvuga uti Imana singushaka cyangwa se ushobora no kuvuga uti Imana ndagushaka umuntu afite uburenganzira bwo guhitamo uyu munsi ugahitamo icyiza cyangwa ikibi ariko buri cyose uhisemo kigira ingaruka yacyo tujye kuvuga ku magambo ajyanye no kwizera Yesu kwizera Yesu ntabwo tutazi ingero kuri Kayini na Esawu nuko imitima imeze gutyo biragoye kugira ngo itoranywe n'Imana biragoye kugira ngo umuntu umeze nka Esawu umutima atoranywe n'Imana ariko ni ibintu byoroshye cyane kugira umutima nk'uwa Yakobo kugira umutima nk'uwa Abeli kugira umutima nk'uwa Seti kugira umutima Imana yumva ifite ubwuzu bwo kwiyegereza kuko iri kubona umutima nawe uri gusukumwa uri gushaka Imana muri wo harimo akantu ko gushaka Imana nubwo kaba gato cyane ako kantu gatoya kaba mu muntu aho kantu gatoya kaba mu muntu kumva gashaka Imana ako gakeneye guhemburwa gakeneye guhabwa ingufu gakeneye gukomezwa gakeneye guhamagarwa ako kantu kibaniza ishaka ikakubonye mu iza kugutoranya nubwo ko uyu mwanya wuje ijambo ry'Imana niwe buremye niwe ushaka kuvuga ngo jyewe ngo ndetse ko kw'Imana ngo Imana ngo yamenye ngo yagize gute yabatoranije nta Imana idashaka gutoranya ariko ni uruhare rwawe kugira ngo ugire umutima wereke Imana kubishaka none Imana ikoherezemo imbaraga zo gukomeza gukanuka kuri mo kabyibuhe urukundo rupfunda Imana rwiyongere Imana yize Imana ize igufate ikwiyegereze ube nawe mu batoranijwe amen umuntu wese afite uburenganzira bwo gutoranywa aramutse abishatse utabishatse ntiwatoranywa ubishatse watoranywa niyo mpamvu uyu munsi ijambo rije ari ijambo rigomba kuvanaho urwitwazo ku muntu uwo ari wese ntazagira urwitwazo azagira ngo jyewe ngo tuzi yuko ngo ntabwo bamaze gutoranywa abantu umuntu wese ubishaka yatoranywa kugira umutima woroheye Imana nicyo gikenewe gusa kugira ngo noneho ibintu byose bishoboke tugiye kuvuga mu buryo pratique hari uburyo ibintu bivugwa mu magambo hakaba n'uburyo ibintu bijya mu bikorwa murabizi nk'abatekinisiyen yende n'umutekinisiyen zijya tekinike abatekinisiyen hari ibyo bita teori hari ibyo bigishwa mu bitabo mu makayi mu mutwe bakarundamo rwose ubwenge bwinshi ariko hakabaho n'igihe noneho bavuga bati noneho ibyo mwize rero muhaguruke mujye muri pratiki mujye gushyira mu bikorwa ibyo mwigishijwe iyo tuvuga kwizera akenshi usanga ari ijambo abantu bahita bumva ngo kwizera
ugasanga abantu babifashe nk'ibintu by'indirimbo gusa ibintu bitumvikana bya teori ibintu bya teori ibintu by'amagambo kwizera Yesu ngo mwizere Yesu umwami n'umukiza gusa ubona kabaye ndigaza abona ko koko gutya nange ndamwizera ariko atazi ibintu agiye mu byari byo ndagira ngo uyu munsi Imana ifashe tugende kuri aya magambo kwizera Yesu bikorwa gute kwizera Yesu bikorwa gute iyo tubivuga tubivuga amagambo y'icamba cyangwa kwizera cyangwa se kwizera Yesu ariko ugasanga ari ibintu ahari bitumvikanye tugiye kureba Imana igiye kumfasha ndabyizeye turebe kwizera Yesu icyo ari cyo uko bikorwa uko wabigenze mu gihugu cyacu uko nakuze ko nanjye navukiye mu itorero risenga nyine mu izina rya Yesu navukiye mu itorero rya Methodiste Libre papa yari umukozi w'Imana muri iryo torero yakoze n'umurimo uhambaye amatorero menshi yatangije aho nkomoka ariko nabyirutse mbona nyine abarimu babaga bafite ingoma bafite ingoma kuko ntabwo habagaho ibyuma bya muzike bakavuza ingoma hari ingoma bavuzaga nyine ngo abantu bamenye ku isaha yo kujya gusenga igeze bakavuza ingoma noneho nta telefone zabagaho birumvikana noneho abantu ku misozi bakumva nyine ingoma iravuze aho bati isaha yo kujya gusengera igeze bakaza ariko ndashaka kuvuga ku ngoma yindi yavugaga mu rusengero nyine nawe bakavuza ingoma duhimbaza Imana no kubyina abantu bakaba banabyina hejuru y'ingoma gusa nta gitari nta sente ariko ingoma bakavuza ingoma abantu bakaba donc abantu bakishima bakabyina bakabyinira Imana ni byiza cyane none ariko kumva hari umwanya wo kuvuga ngo turashaka ko abantu bihana kwihana ibyaha akijya kuvuga ati abagurwa inzoga mwihane kunywa inzoga bakihana abandi bati mwihane ubusambanyi abandi bakihana bihana ubusambanyi bakihana abandi mwihane mbese ibyaha bakabivuga rwose abantu bakihana ibyaha abandi bakareka itabi mbese ugasanga ko habayeho ibintu koko by'impinduka kuko bari kwihana ibyaha kandi ni byiza koko kwihana ibyaha ni byiza cyane ariko ugasanga nyine abantu bakuriye muri iki kintu cyo kwihana gusa kwihana itabi kwihana inzoga kwihana gusambanya kwihana kwiba kwihana ibyaha mbese bitandukanye ni byiza n'ubu birigishwa nyine kwihana ni kuko Yesu yavuze ngo mugane ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha abantu bihana ibyaha noneho natekereje kuko buriya abamisiyoneri cyangwa se abazungu baje mu bihugu byacu bya Afurika bakoze umurimo mwiza cyane ariko ntegereza ko bafite ikibazo nshaka kuvugaho yenda niba ntibeshya kimeze gutya abamisiyoneri bazaga muri Afurika bazaga ari abazungu bize ndetse bize cyane kuko boherejwe batoranijwe mu bandi bakijijwe kandi bafite n'ubwenge bwinshi bazi Bibiliya ariko nanone bakaba bazi aho bagiye ko bagiye muri Afurika kandi bagiye muri icyo gihe baza bagiye ahantu abantu basanze abenshi ndetse hafi bose batazi no kwandika batazi no gusoma ndetse pari konseka nyine binumvikana ko batakangutse mu myumvire ubwo nka ubundi mwarimu urabizi ibyo nshaka kuvuga iyo wigisha abana batoya nko mu kiburamwaka hari ukuntu bigisha hari n'ingero ubaha bitewe n'imyumvire yabo uko ireshya kuko ubabwiye byinshi byo hejuru ntibabyumva wabari no kubahemukira ahubwo ahanini ubwo wigisha abana ukurikije ibyiciro cyangwa se ukubona ubwenge bwabo ushobora kumva ibintu yari natekereza ko abamisiyoneri baza muri Afurika bakoze umurimo mwiza wo kubwira abantu ngo bihane ibyaha
abafite ibintu bakenyereyeho byo mu bapfumu bakajugunya bagatwika rwose ndetse impigi biki byose abantu barihanye pe bagatwika ibyo bitari byo bajundika mu kanwa bagacira amayoga y'inzago bakajugunya imihe bakamena ibicuma mbese habubyutse Je suis venu à la maison. Ishimishije mu kwegera Imana kuko babaretse ibyaha nyine kuko Imana yanga ibyaha Imana ikunda abanyabyaha ariko yanga ibyaha none abazungu baza nk'abanyabwenge bigisha abantu bazi imyumvire yabo ko ishobora kubireshya ariko kandi none ukuntu bagiye kubigisha babigisha mu buryo bwabafasha gukizwa mureka ibyaha mwihana ibi abaturage bareka ibintu bibi rwose babagamo rwose barahinduka habaho guhinduka ikiza ya cy'Imana kuko Imana yo ni umwigisha uri hejuru ya misiyoneri ni umwigisha utangaje Imana byanze bikunze yabonaga umuntu yihanye ndetse ibintu Imana yo ikamwigisha mu buryo bw'umwuka ibintu yinjiye mu byo ari byo Imana ikamwigisha ko mu byukuri impamvu y'ibyo byose bibaye ari uko hari uwaje gucungura abantu ari we Yesu agapfa agahambwa ariko akazuka akaba igitambo akaba inshungu y'abantu ubwo ntegeza ko umwuka wera yakoze umurimo ukomeye wo gufasha abantu bari mu kureka amatabi n'amayoga n'impigi n'ibiki byose ibyo byaha bakaba bari kubireka umwuka wera akinjiramo vuba vuba agahita yigisha abantu ibya Yesu kurushaho bakamenya Yesu mu buryo bw'umwuka uwo nashaka kuvuga mu nshamake nashaka kuvuga iki kintu abamisiyoneri baza muri Afurika mu bihugu byacu bazanye ubutumwa ahanini bwo kwihana ibyaha kandi bwagize ingaruka nziza zikomeye bwagize impact ikomeye mu murimo w'Imana muri Afurika kuko abantu benshi barakijijwe binyuze mu kwihana ibyaha ariko ndashaka kuvuga yuko nanone hari amadini yandi nayo yihana ibyaha hari idini nzi ndashaka kuvuga rwose bagira imirimo myiza bihana ibyaha rwose ibyaha kwica icyo kintu kizira rwose kandi koko ni cya kibi cyane kiragatsindwa ibyaha ku buryo mbese hari n'aho baba kubita rwose bakosheje bakakubita inkoni nyinshi kuko bakoze icyayi iki n'iki mbese bamagana ibyaha rwose urumva ni idini rwose yibwira abantu ngo bareke ibyaha bihana ibyaha ariko ntibazi Yesu ntibanamuvuga ntibavuga Yesu ari we ariko batoza abantu kwihana ibyaha kuba kwihana ibyaha byakugeza ku rugero runaka rwo kuba umuntu mwiza ariko bishobora kutagufasha gukizwa bishobora kutatuma bishobora kutakugeza ku rugero rwo gukizwa nubwo wabaye umuntu mwiza kuko hari abantu benshi bazarimbuka hari abantu benshi bagira imirimo myiza utaniye abakristo ahubwo hari abantu beza abantu bakunda abandi bafasha abandi basura abarwayi basura abantu muri za gereza hari abantu rwose hari abantu bafite imitima myiza batanakijijwe yewe batanywa n'inzoga ntibanasambane ntibagambanira abandi bakaba ari abantu rwose nice ariko batazi Yesu ubwo rero uyu munsi nzanye ijambo rivuga ngo tumenye kwizera Yesu icyo bisobanuye kwizera Yesu ndatekereza ko ndi kubwira abantu noneho abantu ndi kubwira hafi mwese muzi gusoma muzi kwandika muzi n'ubwenge hari n'abadusha ubwenge ndi kubwira ijambo ry'Imana mbese ndi kubwira abantu bakangutse mwenda magambo ndi kuganiriza abantu ntavuga ko ndusha ubwenge ahubwo turi kuganira mbese nk'abanyabwenge
kuko mwese muzi ubwenge ubu ngubu abenshi cyane abenshi muzi ubwenge uyu munsi yo tubasha gusobanura no kwiza Yesu icyari cyo kurusha yendo ko byakozwe muri kiriya muri imyaka za 1940 na gutyo kuko icyo gihe imyumvire yari kiri hasi bigishwa gusa ko abantu kwiye kwihana ibyaha ariko gusobanura mu buryo pratique uko byakorwa ntabwo abisere bategereje kubikora gutyo kuko babonaga ko bitari bubashe kumvikana neza cyangwa abantu batari bubashe kubyumva neza noneho bahitamo gukora ibintu bibasha kumvikana byo kwihana ibyaha kandi ko byatanze umusaruro munini uyu munsi rero tugiye kuvuga ibirenze kwihana ibyaha tugiye kuvuga kwizera kurenze kwihana ibyaha gusa impamvu birenze kwihana ibyaha gusa nshaka kuvuga ni iyihe ni uko ngiye kuvuga kwizera Yesu ni ukumwizera nk'umwami kandi ukajya ukamwizera nk'umukiza kiriya gihe cy'abamisiyoneri abantu buriya bigishije kwizera Yesu nk'umwami kuko burya umwami ni nyagupfukamirwa umwami afite ikibazo gikomeye kiruta n'icya perezida w'igihugu umwami ari ku top ubwo Yesu yigishije icyo gihe nk'umwami kandi kuko ni umwami n'ubu ni umwami azaba ari umwami ariko tugiye kubona ko hari indi ntambwe yindi igomba guterwa mu myumvire yo kwizera uyu munsi tugomba kuba dufite ntabwo turi muri za 40 turi mu 2021 Yesu kumwizera nk'umwami otomatikoma abahajemo kwihana ibyaha byawe byose uvuga ngo mu kwizera harimo intambwe ebyiri ko Yesu ari umwami intambwe yindi ko Yesu ari umukiza byombi bigahana no kwizera Yesu ndashaka kwinjira muri amagambo kuri abiri kugira ngo birusheho kumvikana iyo ijambo ry'Imana uryumvise ukasanga ukuntu Imana ni Imana yanga icyaha ni Imana yera Imana idakorana n'icyaha iyo Mana iyo umaze kumva ijambo ry'Imana icya mbere wumva kihutirwa navuga uhita wumva ni uko uca ukubiri n'ikintu ubona Imana idashaka aricyo icyaha noneho ibyaha rero burya ni byinshi haba ushobora kwihana icyaha uyu munsi ejo akihana ikindi ejo bundi akihana ikindi ariko none akaba hasigaye ikindi hari umuntu ushobora gukizwa mu gihe cy'umwaka wose agenda yihana avanaho kimwe ikindi cyamunaniye kugeza igihe azihana icya nyuma hari n'umuntu ushobora gutsindwa n'ijambo ry'Imana akaba ati uko byakabaye byose ashobora akabitondagura kwiba gusambana kwica kugira gute ibyo byose akaba ati menye ko ndi umunyabyaha menye ko nari wo kurimbuka noneho nihane ibyaha byanjye byose akaba ati byose hadasigaye na kimwe ndabyihaniye kuko menye ko Imana yanga icyaha kandi ko menye ko Yesu ari umwami bityo nk'umwami Yesu nk'umwami akwiye gupfukamirwa akwiriye guhabwa icyubahiro akwiriye gusabwa imbabazi z'ibyaha byose iyo ntambwe kumvira yiteye kandi iyo ntambwe irakomeye bayabaza ngo ntabwo bibeshye ni ntabwo ikomeye cyane kuko n'ubundi ijambo ry'Imana ritubwira ko ngo Yesu natunguka aje kuri ya nshuro ya kabiri ngo ibyaremwe byose toute la création ibyaremwe byose ngo ntabwo ari uzabisaba bizibwiriza byose bipfukame ibiti bizunama ibintu byose bizapfukama yewe na Satani ubwe nubwo atubaha Imana icyo gihe azapfukama yabishaka atabishaka azapfukama Satani azapfukama kuko nawe ni icyaremwe nawe ari mu byaremwe nyine
ibyaremwe byose bizapfukama na Satani mwongeyemo nawe azapfukama nubwo kugeza uyu munsi ntashaka gupfukamira Imana ku icyo gihe Yesu natunguka ukuntu Yesu azabaje ukuntu Yesu azaba atinyitse kuko bazaza mu cyubahiro cyose ngo mu cyubahiro cyase mu cyubahiro cyose cy'Imana Yesu azabaje nk'umwami kuko icyo gihe nawe bizasobanuka cyane ko Yesu kuko ari umwami n'ubu turabyemera ku icyo gihe bizaba ari mu buryo pratique azabaje nk'umwami noneho atambaye ikamba ry'amahwa ahubwo yambaye ikamba ry'ubwami ntabwo Yesu icyo gihe nazaje ku imyaka igihumbi ntabwo azaza yambaye ikamba ry'amahwa azaza yambaye ikamba ry'ubwami azaza nk'umwami full imana full icyo gihe ngo ibyaremwe byose bizajya gute bizapfukama byose ibyaremwe byose ntabwo navuga maze ibyaremwe byose murayazi cyangwa se murabizi byinshi ariko byose bizibwiriza byose bipfukame bibonye bitewe n'ukuntu bibonye Yesu aje ameze asaba umwami ukomeye uteye ubwoba wo gupfukamirwa bose bazapfukama abanyumva uyu munsi bazabakira icyo gihe nimuza batanana namwemeye kuko ntabwo ibyo byose abazabakiri ku isi bataramwemeye nabo bazapfukama bose bazapfukama byose bizapfukama ibintu byose bizapfukama abantu bose bazapfukama ibyo byose bizapfukama Yesu azabaje mu cyubahiro cyose nk'umwami ubwo turi kuvuga Yesu nk'umwami tukabubwira abantu nk'umwami ngo mwihane ibyaha byanyu byose mwihane imbere y'umwami kuko Yesu akwiriye guhabwa icyubahiro cy'umwami ukwiye kumupfukamira ukihana ibyaha byose nk'umwami nyine ukamupfukamira nk'umwami ukihana ibyaha byawe byose wihana imbere y'umwami Yesu nk'umwami nyine ukwiye kubahwa udakwiye kuza imbere n'ibyaha byawe gutya yenda azaba ubifite ko n'umugeni imbere ubitakaze kuko ugeze imbere y'umwami ugeze imbere y'umwami pfukama wihana ibyaha byawe byose ubwo rero Yesu mu kumwizera mu ntambwe imwe muri ebyiri navuze zo kwizera Yesu harimo ko Yesu ugomba kumwakira mu mutima wawe nk'umwami ukihana ibyaha byawe byose kugeza imbere y'umwami ugapfukama ukasaba imbabazi kugeza imbere y'umwami w'abami ugeza imbere ya Yesu nk'umwami pfukama nyine ibyaha byawe hatasigaye na kimwe byose ubyihane kuko ugeze imbere y'umwami w'abami meaning yo kwizera Yesu nk'umwami mu ncamake nabakoriye ngiyo kumenya ko uri umunyabyaha kubuze kugeza imbere y'umwami udashaka ibyaha noneho ukabyihana byose uko byakabaye kukugeza imbere y'umwami ukamusaba imbabazi z'ibyaha byawe byose kukugeza imbere ya Yesu nk'umwami icyo nashaka kuvuga kindi noneho abamisiyoneri batavuze batatinzeho simvuga ko batakigishijeho rwose kuko ntabwo nari kumwe nabo ariko umwenge uko nagiye nakuze mbona abantu bigishwa hari icyo yenda abamisiyoneri batasobanuye cyane ku buryo burambuye nyirarabayikoze bambabarira ubwo ndavuga ibyo ntekereza uko nabonye ibintu noneho kuvuga Yesu rero nk'umukiza kuko nabwiye ko amadini yihana ni menshi ariko ntabwo afite umukiza idini rifite umukiza ni idini ya gikristo cyangwa se amatorero ya gikristo cyangwa se itorero rya kristo mu byo dukora byose mu kwihana ibyaha tuvuga ko Yesu ari umwami twongeraho ko Yesu ari umukiza impamvu ari umukiza ni iyihe rero ijambo ry'Imana ritubwira yuko ngo hatamenetse amaraso ntihabaho kubabarirwa ibyaha ayo maraso rero yamenetse si ay'amatungo kuko ay'amatungo twasanze ko amaraso atari afite ubushobozi bwo gukiza umuntu kuko umuntu yagomba gukizwa n'amaraso gusa y'umuntu kandi amaraso y'umuntu uwo muntu yagomba kuba ari umuntu utunganye udafite inenge n'imwe nabivuze ubushize simbisubiramo uwo muntu ntabwo ku isi yabonetse no mu ijuru ntabwo yabonetse niyo byatumye Imana nyine yihindura umuntu kugira ngo uwo murimo ubashe gukorwa bityo rero amaraso yakijije cyangwa se amaraso akiza abantu ni amaraso
y'umuntu wapfuye atunganye nk'Imana ubona agapfa ariko akanazuka ubu ni Yesu ndi kuvuga ayo maraso rero niyo maraso afite imbaraga zo kuvanaho ibyaha nababwiye ko amadini amwe namwe barihana ariko ntibafite amaraso avanaho ibyaha icyo ubukristo burusha andi madini ni uko twebwe twihana ariko mu kwihana kwacu hakaboneka igishyira mu bikorwa kwihana kwacu cyangwa se ikigeza ku ntego kwihana kwacu kuko amaraso ya Yesu aza bya byaha wihanye akabivanaho impamvu ayo maraso yavanaho ibyaha byawe ni uko ari amaraso nyine y'umukiza wagukijije ubukristo dufite akarusho ku yandi madini kuko twebwe dusenga Imana yadushakiye inshungu dusenga Imana yadushakiye inshungu yadushakiye igitambo yadushakiye uwatanze ikiguzi ku byaha byacu dufite Imana dusenga Imana yashatse igisubizo ku mwana w'umuntu noneho Yesu rero ntabwo mutindaho cyane kuko namuvuze ubushize bihagije Yesu tumwemera nk'umukiza kubera yuko umurimo yakoze ku musaraba niho byose byakemukiye navuga ko umuntu ujya mu ijuru mu buryo bw'umwuka anyura igorogota azamuka kuko noneho Imana yiyungiye n'abantu muri Kristo Yesu ubwo Yesu yari ku musaraba data wa twese ngo yari imbere muri Yesu ari kwiyunga n'isi ari kwiyunga n'abantu ubwo impamvu Yesu aza nk'umukiza ni uko haza mu rupfu kandi urwo rupfu rukaza rukwerekana amaraso yamenetse Yesu ntabwo yapfa urupfu rw'ikirago Yesu yarishwe ibitambo n'ubundi ntibyipfishaga cyangwa se ntibyapfaga gutya gusa byaricwaga Yesu rero nawe yarishwe noneho mu gupfa kwe twebwe turazuka Yesu bamenye amaraso ye amenetse acungura yacu ni ukuvuga ko abakirisitu iyo tuvuga abantu ngo bihane cyangwa se ngo bizere umwami Yesu bamwizere nk'umwami n'umukiza tuba tuvuga ngo bihane ibyaha byose ariko banamenye aho dukomora ayo mahirwe yo kuba twenda tukababarirwa impamvu tubabarirwa si uko twihana ariko impamvu tubabarirwa ni uko hari uwapfiriye ibyaha byacu ari niyo mpamvu tubwira amadini atemera kirisito nyamuneka ibintu tubabwira mwe kujya mubisuzugura si kompetisiyo ntabwo ari kompetisiyo turimo aho tubashaka kubabwira ko hari ibanga Imana yakoresheje kugira ngo ikize isi ubwo rero Yesu iyo tumwemeye nk'umukiza tuba twemeye ko amaraso ye yamenetse ku bwacu kuko ibintu atubwira ngo hatamenetse amaraso ntabwo habaho kubabarirwa ibyaha mu barebe tubibonamo no mu nzego za Pawulo tubibonamo impamvu rero tubabarirwa ni uko amaraso yamenetse ntabwo ari uko twihana ibyaha ntabwo ibanga ririmo kwihana ibyaha gutya ku munwa gusa ahubwo ibanga ririmo uko twihana ibyaha ariko tubiganisha aho bigomba guhanagurirwa kwihana kutajyana ku musaraba ni ukwihana kutagera ku ntego kuko impamvu tubabarirwa ni uko Yesu yapfuye iyo Yesu adapfa ntabwo twari kubabarirwa nubwo wakwirirwa wihana nubwo wakwirirwa ukubita umutwe ku giti no ku ibuye ntabwo wababarirwa bitanyuzemo kuko Imana yavuze ko kugira ngo umuntu ababarirwe byonyine ari uko yaboneka amaraso ameneka noneho akava n'umujinya wayo ku muntu uri bwemere nyine nyirayo maraso ari we Yesu ubwo rero Yesu ni umukiza Yesu yaje ari igisubizo cy'isi Yesu yaje aje kugira ngo akemure ikibazo cyari cyarabuze igisubizo kuva kera kose
nawe byamusabye gupfa byamusabye kwicwa byamusabye kumena amaraso kugira ngo amaraso y'ameneka akize abantu bose bamuhungiyeho bityo rero Yesu iyo tubwira abantu ngo bizere umwami Yesu ikabiwe mu ncamake nuko nabivuga nuko Yesu umubona nk'umwami kuko ni umwami n'ubundi ukamusaba imbabazi z'ibyaha byawe byose kuko ugeze imbere y'umwami nyine noneho kugira nyine ntabwo kuvuga ngo oh ndabimenye burya no kugira ngo mbabarirwe ibyaha byose nk'uko byihannye nuko Yesu nk'umukiza yamenye amaraso ye kubera ibyaha byanjye noneho umurimo Yesu yakoze ku musaraba ukawugira uwawe ukaba umurimo mbese ukaba umurimo Yesu umurimo yakoze ku musaraba ukumva ni wawe ukoreye ku giti cyawe ukabyumva gutyo kuko ntawe kizuba nk'ikivunge umuntu aza akizuba ku giti cye Yesu agomba kuba umukiza wawe bwite sauveur personnel Yesu agomba kuba umukiza wawe bwite ntawe uzakizuba kubera ko umuryango we harimo pastoro ntawe uzakizuba kubera ko asengera muri church irimo abantu buzura umwuka ntawe uzakizuba kubera ko asengera mu gihugu cyemera Kristo umuntu azakizwa ku giti cye gusa akirwa n'amaraso agize aye mu bugingo bwe dokemera ko amaraso ya Yesu yamenetse ku bwawe ku giti cyawe ntawe ukirizwa undi ntabwo umwana azakirizwa umubyeyi ntabwo umubyeyi azakirizwa umwana ntabwo inshuti yawe izagukirizwa ni icyemezo cyawe bwite ayo maraso agomba kuba aya Yesu yinjira muri wowe ubwawe ku giti cyawe kugira ngo agukize ku giti cyawe Yesu agomba kuba umukiza wawe bwite ibya rusange oya biretse shaka kugira Yesu wumva ko ari umukiza wawe bwite ko agukije ku giti cyawe bwite ko amaraso ye amenetse ku bwawe yamenetse ku bwawe bwite ku giti cyawe bwite Yesu umugira wawe bwite Yesu umubona nk'umukiza wawe bwite Yesu umubona nk'aho yaje ku bwawe gusa kuko n'ubundi Yesu ukunda gukunda mwene data ukuntu Yesu agukunda ukuntu Yesu agukunda niyo uza kuba uri wenyine kuri iyi planete nabwo Yesu yari kuza akagupfira ntabwo Yesu yapfuye kubera ko turi benshi cyane ku isi Yesu yari gukunze mwene data ku giti cyawe yari gukunze ku buryo niyo uza kuba uri wenyine kuri iyi isi kubera ukuntu Yesu agukunda nabwo yari kuza agapfa kubera wowe wenyine bityo rero muri ubu buryo kubaguramo kwizera Yesu umubone nk'aho uri ku isi wenyine wumve ko Yesu yapfuye ku bwawe noneho ubwira uti Yesu menye ko wa murimo wakoze ku musaraba rwose atavuga wowe ukoze ku bwanjye urumva rero kuri kureba n'abandi rwose witekerezo ku giti cyawe agikiza na individuel rero ukize ubugingo bwawe ukize amagara yawe ngo amagara atewe hejuru umuntu wese asama asamaye kujya mu ijuru uza basabye yawe nta muntu uzagira undi mu ijuru nta uzagukurubana ngo kujyane nubwo yagukunda gute uzajya ku giti cyawe kubera ko wemeye Yesu nk'umukiza wawe bwite personnel uyu tugiye gusenga mu ncamake kwizera Yesu ni ukumwemera nk'umwami icyo ni kimwe kandi ukamwemera nk'umukiza noneho mu ijambo rimwe ukamwizera nk'umwami n'umukiza gukizwa ni ukwizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe noneho mu buryo bwa pratike mu buryo bwo kubishyira mu bikorwa ni ugusaba Yesu imbabazi z'ibyaha byawe byose hatabuze na kimwe hanyuma kandi ukamwereka yuko ukamubwira yuko ukizera yuko umurimo yakoze ku musaraba wa Golgotha yawukoze ku bwawe ku giti cyawe ku giti cyawe ugomba kubyumva gutyo ko Yesu ari umukiza wawe bwite personnel ton sauveur personnel umukiza wawe bwite umukiza wawe wenyine nubwo turi benshi dukirijwe ariko Yesu agomba kuba umukiza wawe bwite wireba abandi Yesu ni umukiza wawe bwite urumva Yesu yaragupfiriye iki ni ikibazo ugomba gusigara wibaza ibibazo rero ngiye kurangiza mvuga ni bibiri ugomba gusubiza tugasenga mwene data Yesu urumva ari umwami aguhagaze imbere aho ngaho wamusaba imbabazi z'ibyaha byawe byose icyo ni kimwe icya kabiri
umurimo Yesu yakoze ku musaraba w'Igorogota akemera kubambwa akica urupfu rubi cyane kubera ibyaha by'abari mu isi uremera ko uwo murimo yakoze kugira ngo wowe ubwawe agukize wowe ubwawe ku giti cyawe Yesu yapfuye kugira ngo wowe ubwawe ubone agakiza k'Imana nubwo abakizwa ni benshi nubwo abakijwe ni benshi nubwo azakizwa n'abandi benshi ariko ndagira ngo muri aka kanya Yesu mubone nk'aho ari we yaziye aje kugira ngo aguhe agakiza aza kugira ngo akubere umukiza aza kugira ngo agupfire kubera ibyaha byawe bityo niwihana ubone kubabarirwa ibyaha Petro abwira abantu ati mugende mubigishe bizera umwami Yesu kugira ngo babone kubabarirwa ibyaha byabo urimo ko Petro nawe yari azibanga yavuga ati mubabwire kwizera kugira ngo babone kubabarirwa ibyaha byabo bigatubabarirwa kubera ko twizeye Yesu nk'umwami n'umukiza umukiza bigomba kuzamo none iyo wizeye Yesu umwami n'umukiza ubabarirwa ibyaha nibyo Petro yavuze ati mugende mubabwire ibijyanye no kwizera hanyuma babone kubabarirwa ibyaha tujye gusenga Imana rero ndi kuvuga n'abantu bamaze gukizwa iyi ntabwo ko kumwe nayiteye ni byiza cyane ariko umuntu asabwa gukomeza kubana na Yesu nk'umwami abakristu benshi ikiri kubatsinda si uko batizeye bari gutsinda no gukiranuka kwa buri mwanya kwa buri munsi kuko mu gukiranuka kwacu niko tugaragarisha yuko Yesu ari umwami iyo Yesu wamusuzuguye yo wagiye mu byaha ntabwo Yesu ntabwo ukimufata nk'umwami wamwizeye cyagiye nk'umwami koko ariko uri gupfobya ubwami bwe bityo rero abakirisitu iryo jambo no kubwira mwabonye ko ari ijambo rigenewe batarakizwa ariko ribaye iryanyu namwe kuko namwe mugomba kureba niba umunsi ku wundi Yesu aboneka imbere yanyu nk'umwami niba mugendamo mwirinda icyaha wagira ibyago ukakirwamo ukihana ukibuka ko ugeze no kwihana ibyaha byawe byose kuko uti oh kimwe n'ihana cyagiye kiragarutse none ntihana kiragatsindwa n'ikigende ubwo uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo umuntu yisuzume nk'umukristo uvuga uti hari abanateshutse reka nihane kuko Yesu navuze ko ari umwami ntabwo kuba umwami kwa Yesu kwahagaze ugomba gukomeza muri iki none rero ubona akosheje reka nihane hari indirimbo y'ijana na gatanu ivuga igice kimwe nicyo ushaka kuvuga ko gusa ku bakristo nyine ba kuko turakizwa ariko turacyafite urugamba turimo kurwana icyo cya ijana na gatanu mu gushimisha igice cya gatandatu akareka dufatanye gusa yenda cyangwa se mbaririmbira njyenyine cyangwa se abantu bafashe yafasha none icyo ngusabye mwami Yesu ingeso wa mubi yanyanduje zashaka kubyuka Sulemo no ni chongu sache uko byakomeje kugenda ngo none maso yanjye nawe matwi nawe munwa wanjye mubiri we mwese mushimishe uwanguye mu ngoyi ibyaremwe byose tumushime amen ushobora nabwiye nyine ko dukizwa iyo twakiriye Yesu mu bugingo bwacu kamera kera nyine ntaho ibigiye niyo mpamvu avuga ati none cyo musabye mwami Yesu ingeso wa mubi yanganduje zashaka kubyuka iyo niya kamera kera nyine zashaka kubyuka zirimbura uzi zicepe nkore nihariwe nibya Yesu ingeso wa mubi dufite umubi dufite umwanzi uturwanya izo ngeso zashaka kubyuka zirimbure uzicepe
noneho mu buryo bundi nyine busobanuye ibyo ashaka kuvuga avuga nyine aho mu by'ukuri ibibazo bikomoka avuga amaso none maso yanjye amaso ibyo tureba biradukoshesha kenshi hato na hato nawe matwi nawe matwi amatwi ibyo yumva ibintu mwumva za audio za video ibintu mwumva nawe munwa amaga muvuga akanwa kanya naye mubiri wire mubiri ngo oh mudafiringa rwose mubiri wanjye nduva ngo ushaka naye mubiri wire wihanije nawe narawihanije ngo mwese mushimishe uwankuye mu ngoyi ngo ibyaremwe byose tumushime ngo urumva ko nubwo navuze kwizera akabigenda yenda abantu batabizera ahanini ariko urumva ko natwe abakristo dufite umukoro mwabumvise ngo za ngeso wa mubiri ashaka ko zibyuka ngo zirandure uzice pe mbone nihariwe tuhore twihariwe na Yesu Yesu niwe akomeza kuba umwami akomeza aganze aho umwami uganje mu bugingo bwacu Yesu akomeza umwami buri kanya tumubone nk'umwami twe kumwaka ubwami bwe kuko ni umwami urwo umuhanzi cyangwa se umuntu ari mu mwuka yihaniza amaso yihaniza amatwi yihaniza umunwa yihaniza umubiri ati mundeke ndashaka kubohoka nkava mu ngoyi mureke tubohoke rero ubwo abari batarakizwa icyo twababwira ni uko uyu mwanya wapfukama ugasaba Yesu imbabazi z'ibyaha byawe byose kandi tukamubwira ko ku musaraba umurimo yakoze wumvise ko yawukoze ku bwawe ku giti cyawe tugiye gusenga Imana mwami Yesu ijambo ni ijambo rikomeye kurisobanura byafata umwanya muremure ndacagaguye ariko umwuka wera ashobora gusobanura kurushaho ku buryo abantu baryumva kandi bikabafasha abadakijijwe abatizera umwami Yesu bakaba bakwizera nonaha rwose birashoboka hanyuma abamaze kwizera bakagenda batunga Yesu mu bugingo bwabo nk'umwami ntabe umwami uyu munsi ngo ejo abe uciye bugufi ahubwo Yesu agomba kuba umwami igihe cyose mu bugingo bwacu tukamuhesha icyubahiro mu byo dukora byose byamajwe mu izina rya Yesu amen.